muri entertainment ntabwo nzi gukina ballo, ntabwo nzi ariko nzi kwactinga, nzi no kurapa. Kubera ko utazi gukina ballo kandi uri mu Brezilie, ni nkuko n'abakinnyi bose batazi kungufu bakagusaba kujya kuzana umuntu ngo bamukorere indirimbo bazaguhe promotion, bamuzana akagutuma undi ngo niba batatu bazakora indirimbo, ugasanga ubonye umwe yashize ukwezi ubonye undi, bakavuga byaratinzongera ushaka abandi. Hari abantu babinkoreye abashakamba baratwana kubiswa inkoni zabo kubera gutoroka mu rugo tukajya mu mushyo.